hakose nkubo mama rohiti bundi buyibonye miki yabonye ari we mudamu mwiza uri muri Rwanda umugabo yaramutaye ubwe nze nimba mubwira ko namukunze akabagaho muri imisi we uranga burase nje harya nje uranze wanyibuka se ago muri imisi nokuza mutera inda gusa nje suranze akunyibuka uranze ntago nyina unyibuka ntago nkoze eh ntago nze nokuza mutera inda mwijisha mushaka icyo mushaka mwabara mukigeza mukigendera igikize uyu mwana si wawe si mwana no wanje byose ntawe uyu mwana ngari wawe ese mbakaga bose babyaraga abana basa nabagabo ariko ari ariko abantu baragwira ese uyu mwana wabona ari wanje sanane tumvikane tubyumvikane wamubyaranye nande akiri mwana wawe no wamubyaranye nande akiri mwana wawe akiri mwana wawe uyu mwana sino wawe oya fata umwana wawe na soni eh fata umwana wawe akira eh be bize neza se hari maze nyinshi koko haterete nimbaga mu ngingo zose z'umutima harajemo arya byita ngo iki paralyze ntago umubiri ugikora eh ntago rugikora ariko ubundi ni kumva uri gutera neza kubera ko ndi hafi kiza nawe ubona kubereye umuti wowe ntago wambereye umuti hafi ahubwo wambereye ivuriro ryose mu cyumba n'umutima utera neza cyane ntabwo twajya mu cyumba nukuri ntiwabona nyine neza nyine nk'ubu ntabwo ndi kukubona neza umusore wamirije uyu wameze nk'uwambaye filime hano ntabwo wabona mu cyumba niho hari itara rimurika cyane zikuremo ducane n'amatara dende bebe tujye mu cyumba niho wabona umutima utangiye kumfata cyane nyine hagiye kujya hazemo paralyze kandi ndivuriro kandi ndahari tukajya mu cyumba basi niho habona kandi hariyo n'imiti kandi ari njye nyine niwe farumasi n'ivuriro ryose aho basi tugendeye ku rugo oya rero ntabwo tujya mu cyumba kuri kajya guhere hano urayemera hano gusa hano nayinywa neza urayinywa Imana ishobora kumfotora ndi kumwe imiti kandi ntabwo urumva Imana ntabwo yajyana ifoto mbi ahubwo Imana ibonye turi mu cyumba nibwo yadutwarira ifoto mbi itari nziza ujya mu cyumba kandi nayo yajyaga mu bwiherero ikagenda ikiherera igasenga shambi wapi kabisa ntabwo mu cyumba wapi ndi kumva paralyze irimo imfata sibyo ngaye ntabwo tujya mu cyumba so the bear so go on go ahead shall we have a Victoria.
ubushuti bwacu bwarangiye mu mashuri gusa ya ntabwo bwarangiye hano se hari niwe harani mu rugo nonsi gaimba nyine ntabwo narimbeze da sama kuri ya mama rohide ameze neza ari kigabo kiri kumuzaho gifite amafaranga gikorana na numugabo ku kazi hariye noneho arangira ahita ambwira ati ngo ari kumukunda ariko we ntabwo amukunda kandi ashaka kumujya amafaranga make ahubwo icyo gigahunda kirayafite ahubwo reka ngo ubwire nanjye hari ikigabo gisa nk'igifite amafavure nayo nyine cyari kiri kunireta ko nabonye gifite amafaranga ahubwo mbwira afite amafaranga amafaranga niko ahubwo we mbwira gahunda ngiye ni spine nayigura nkajya kubikura nta mikino ngiranye gahunda ni gahunda ariko ahubwo kwa gatatu uzamamagare tugende tugikure sangahe saa tatu nabonye ari n'ikijiji mu mutwe umva wagikura bitakuruhije ntabwo yamamagare ngiye ati tugende tuzahita tugenda nawe ntari saa cyenda zuzuye ahubwo tugambika Hey, yeah, man. Hey, bro. What's up, man? What's up? Yeah, are you okay? Yeah, I'm okay. Yeah, what is in our jealousy, bro? I never know that you are here, too. I'm coming to do some business. I'm planning some business. Yeah, that's why I come traveling in Rwanda. Yeah, how was it, Canada? It's so good. Okay. But they are not just there. Yeah, of course. Yeah. Now nari muri Brazil gusa naje nirwaga ntera umupira ari ya kumucanga. Yeah. Nari wo nkina n'abantu baho nari bitwishimye ya Justin niyo mpamvu navuze ngo reka ngera hano mu Rwanda nsura ama homies ba friends twagiye tubana you know that twa twatobya kondo uje gusura ababyeyi yeah n'abavandimwe ryari okay I think next week nshobora kuzaba nsubiye Ya none se bro, business yawe yari meze. Ya man, cyama. Ya! I think imaze nka 2 weeks ndi nanga. Imaze nka 2 weeks? Yeah. None se uyu nguyu we byagenze bite? Mani, kwa mbona mmesi nezo? Sa, njine ni kwa kundi tu hali ya anuanza hala jie njine na kazuwa kao. Niri ya sura ya wazungi lega yeye jeri ya rukunu vijeshi. Ya mahanga, mahanga ni mahanga walai. Ya, gusa. Ya, wada mudi yoji kabisi. Ya, ina njine tu, na kandi kazi ndi kuikorela, ndi kuikorela jishoferi. Akina haribyana man. Asuka utwa? Man, ako kana ubwo twizana lai. Na haribyana bya. Na ubwo sasha. Ufite passe. Ereka ndakwemera shere ariko ntago bizi kuko kubuno ni ngombwa nzajye mbikubwira buri munsi koko. Ndakwemera urabizi kandi regana yaya ndi nzaya guha ndanza yagwa kandi byizere rwose. Reka Yesu we reka gena nari injiniye sinyu wa abantu shari vivishwa ku bufone rwose bigira yegi urabona mode uri kunkuramo yo ndimo navuga ubundi cyana bya mode mode se kumafaranga uri gukina ku mafaranga yacu mana amafaranga yawe warangurije se warangurije se watuma mamagara ba pampe bise gute nta nubwo ndana cyabana wapi subira duhereza imishara yacu mana yanjye uyu mutipe mugire no kwatanze imitsi yacu
imitsi yawe so ari imitsi wa mu wareba mi imitsi yange wabona mi yawe ibiri ari imitsi yawe wasanga mi imitsi yawe hano abayede banje nago bari gutunuka hari akwishanze none mukora ahubwo ahubwo wasanga akazi mutarana karangiza turakaranye sabwo wabagwaye ngo duhembe waraduhembe nge ngereka nkubwiza ukuri rukumba ngo ndumva buneshije umutwe ngi nta nubwo ndi no kubyumva neza cyane ubu ngubu ndimo ndumva ahantu nkuye nkumva uburyo ndi busubire yo ibintu by'abashire bawe ni bagashira amenye byo nk'ibintu naga igifu cyacu kibisi uri muranukira umugore nje ne twumviye twobanga nje ufashe mu mashati gute urabona ishati ufashe uruza amafaranga igura uza amafaranga imitsi yacu amafaranga wowe ngomba no kubihemba muri zigatara gura ishati ho uri umushati se kugura binga nje ni wala ndekura ndekura injeni nabaraga imbaraga nkoresha ari anana nazikoresha nanga ukumva ako hakoresha ako hakoresha ase uje kunyiyahura ase wewe se kunje kunyiyahura ko muwa mumakaye mwemwe n'imbaraga zaramo uje kunyiyahura wewe na kugwana n'igitiyo uri kuza kugwana nanje njewe njewe uri kugwana nanje urimo kugwangana nanje igitiyo kikurusha ubwo ushaka ko duhangana ubundi nkuri manga amagambo nabi eh nkuri manga uraduhemba cyane amagambo nkuri manga amafaranga uraduhemba cyane nguduhemba amagambo nabi itonde ndekunde ne cyamamagara abapampe nabo baza abapampe se abapampe oze ze faranga icyo rikora wowe nje ndi cyagitiyo wirego ukeza keza reka nkubwire reka nkubwire ku mafaranga enjene ku mafaranga nacyo twaza tuvuga ko si umugaba cyaka icyo imitsi yacu twirirwa tureka tworoshye uraduhemba ntuduhemba amagambo naza tuza tworoshye ibintu uraduhemba cyane ugereranyije n'inkangaye inkangaye wowe mibyizi ukora nago yibara fungo mibifungo ngifungo sawe mbaza ubusa bwo burungu rungu bwawe nasiga nsigiye umukozi amafaranga wowe yanaguhemba ari ayarasto ya sasita wowe uri kumbwira ngo nago wowe nako n'ubu ngubu natamwishura ariko wowe hejuru akajaga rukunza nawe nzakwishura kwa gatandatu abandi kwa gatandatu iki kwa gatandatu maze kubiya gatandatu kandi nutume mvugana nutume gatandatu inga amaze kubiya gatandatu no kunandakira mana urizi kuri ahantu zarara nago mpazi abanyarwanda kazi you know that turabemera mane kiriya gihugu muvuyemo ko nzi ko kifite ibyana byinshi of course Brazil babaye ariko mu Rwanda niho handi aho mwari muri mwisasiraga nk'abatanu mane oya mane njye nago nago nigeze mbona umwanya w'ibyana nyine naye narabitse febe yo kuzi wacu mane hari umudahuza isura isa hako jama isa hako jama nani no wagira ngo kwa guceceka kwikwiga ndabona yaranagukomeje walaye uyu mari ni igikoma mari uyu turabuzi bro eh amasomo yako twaye kintu cyaga kayimani ati gutekereza nje gukora business hano mu Rwanda that's why I'm here ya ndabyumva nyine tuntu kuba dufata nakantu tunaganira n'ibyo byana n'iki n'iki eh ndaba ndabaye ibyana byinshi cyane muri iki Shitini, makuru sani, umeze feshi, shana ringo kumbui. Uje, nduga hira kiwira makazi yo. Asibu, nagu na hira mana, kusura wana, ukua nchate sina isenza si. Shanyina na ringo kumbui, mbagisha kundira kukuna. Waru kumbui, wese niki chereka na kwa kestu, yari kuraka na kesa. Uzikuntu bituma muri zizamana ewana ariko shanoneho muri iyi minsi usigaye uri kuba keza byatari umusatsi keza ewana ni ugutuma mudu zanjye zihaguruka zose wabaye akubwiye umusatsi urabona ukuntu umeze nyine nkeneye amafaranga ukeneye angahe nkeneye kujya muri saro nkeneye fone yanjye ntabwo imeze neza mfite agafone ka feki ayo bazikuziranye n'umukire nkanjye koko kaba na foni ihenze ufite urumva nta kibazo ufite ariko se n'ubizi ko nkukunda Sinuyu nguyu wambwiraga.